oya ibyo bintu bari ububandi ibyo bubandi mo muzinye mu bantu ngo no gukunda ibintu gakabye igihe umugabo nkubita yagukubita ibintu byose nabyanganira kusha inyuma nzabe nindureka rero umugore wese yaba yarasenye isi yose yaba yarasenye yararangiye nta muntu wawe kuba ucyubatse iyo umuntu aza kureba arebaho ko umuntu aguca inyuma ukamwanga nta muntu n'umwe ucyubatse hano hanze zihira mu nzu ariko zihira mu nzu mukwaje tukora nibura tutakabije nibura ubwo byanze byabura amuraburiza yujuje 35 ayujuje twakunda nakatarayuzuza wapi 35 cyangwa 34 twagiye kuri twagiye hafi cyane ubwo washyizemo imiyaga ariko umbwiye ngo ufite 32 ntabwo twakundana ndamuzi nyine ubwo ku giti cye afite yaratokoye ku bwongo njye ntabwo ndatokobwa ku bwongo isimbano rero natokoye ku bwongo njye ntabwo ndatokobwa Yes, nizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza cyane. Ni 525 nitwa Patrick the Entertainer. Tugaruka muri stories zitandukanye. Story yacu y'uyu munsi yerekeje mu gipangu cyiza cyane hano muri etage nziza cyane, hano isa neza cyane. Wirebeye hanze urabona ko na hano heza cyane, hasa neza cyane. Tuje gusura umwe mu bakobwa yitwa Aston, no umukinnyi wa filime. Ese ibi bintu yabikuye muri filime, ese afite ubundi buryo na cyane cyane kujya akina avuga ati ndongora nitungiye, munavuga ngo ndongora nitungiye. Bivuze ko wenda we abafite ukuntu abayeho mu buryo bw'imibare ifatika wenda buri umugabo gusa, ubwo tugiye kugerayo, tugiye kumusura, ntabwo twe twamutegurije ariko reka tujye tubaza ko yose ariyo, ariko aba ahantu heza cyane. Gusa ibi bikwereka ko aringiye kuvuga ngo bikwereka ko sinema irimo gutera imbere, ariko ntabwo tuzi niba yarabikuye muri sinema by'umwihariko. Urumva rero tugiye kuhagera no kuvuga ngo ni hariya muri etage ureba hariya hejuru nziza cyane, ubona ko ni ahantu ha fresh sana. Tugiye kugerayo biraza kudusaba guca kuri escalier, baraza kujyana nanjye kugira ngo ngereyo, hanyuma muganirize tumenye ese amakuru ye ameze neza, bintu byose yabikuye muri filime. Ibyo abantu bafitiye amatsiko ko hari igihe tujya tubona abantu bavuga ngo filime ngo nta mafaranga arimo ngo ntaki, ariko ukibaza ngo se niba umukobwa ashobora kuba mu nzu nk'iyi ngiyi isa gutya ihenze gutya, wakibaza ngo uwo muntu ibyo bintu yabikuye muri filime. Yego turazamukanye rero kuri escalier yacu gake gake, ubona ko aba ahantu heza cyane hatuje, imiryango yose irafunguye kugira ngo hariya arazi ko turi buze, ariko reka tugereyo gake gake tumuganirize tumenye amakuru abavugwa hirya no hino ku isi dutuye. Ese ino nzu ifite agaciro kangana iki? Ibyo byose muraza kuba mubikurikirana 5 kuri 525. Ni hano twahageze, tugiye kwinjiramo tumuganirize tumenye ese amakuru yameze gute, abayo gute. Hano abana hano heza cyane, ubona ko ufirimye gutya, urabona ni inzu nziza cyane, nini cyane, isa neza, ihenze. Ibyo byose ushaka kwibaza ati se yabikuye muri filime koko? Reka tugeremo turebe. Mwarafata ifoto hano muri iPhone hano ya fresh cyane. Asite amakuru umeze neza ko muje mutambwiye se kandi uko muje mutambwiye hari ikibazo se? Umukobwa mwiza amakuru ni sawa. Witwa ngo iki? Belly. Mwe mumfataga ka snap nse ko muje mutambwiye na mahoro turagendwa n'amahoro mbese kugiye Asita tuganiriza mfasha mikoro. Yes, bite tumeze neza. Amakuru yawe? Uba ahantu heza cyane kabisa. Murakoze. Urabona ko uba ahantu heza byatari hahenze. Asita amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Meze neza. Kwise witonda kandi dusanze muri snap. Muranunguye ukuntu uje pe no sisanga nahari. Muranunguye. Yose naye kuba ngotoye nyine. Ariko none nsanze ngira ngo wari ugiye none ari umaze kwitegura. Teganda yo kugenda n'ubundi. Uriya mwari ko ari mwiza. Ni mwiza cyane. Waje kumusuriza isa naduciye. No mu diaspora. Mu diaspora. Ni cyo gihugu cy'isezerano njya nekereza. Ahubwo rero akantu ndamugukubita nawe kubita fast. Ubwo ndabijyamo. Ubigemo ndabikurikirana nanjye. Rero uba ahantu heza cyane kabisa. Ahenze twahereye hasi dufilima. Hano harahenze. Harahenze. Hano nsuba afite agaciro kangana iki, ubushobozi wabukuye he bwo kubuhari? Afite agaciro ka miliyoni 450 ndibaza. Ubushobozi. Ni Imana byose nyine kuba ndi hano ni Imana. N'aba diaspora. Oya n'aba diaspora. Shokwe n'abanyaruhengeri.
mu birayi mu birayi kuko rero bafite amafaranga. Ariko hari abantu batekereza ko bati ubuzima bw'i Kigali burakomeye, hari igihe nyine umuntu abona ubuzima nyine ubayemo, intebe nziza, inzu nziza, akavuga ati ariko ngira ngo nubwo bamwe bibashobeye hari abo byoroheye, bimeze bite nyine realite y'ubuzima imeze? Baravuga ngo buri wese agira samedi yiwe. Nanjye kuba narabashe kuba ndi hano ni samedi yanjye. Hari abandi nabo bashaka kuba bari hano samedi yabo itaragera. Nanjye kandi hari ubundi buzima nifuza kubamo samedi yanjye itaragera ngo nanjye ubwo buzima mbubemo. Hari abo ubona ko avuga ati nanjye buriya buzima waraye mbugezemo. So rero buri wese agira samedi yiwe, navuga ko byose ari Imana. Ni ukuvuga ngo hari ibindi wifuza birenze ino nzu? Nusi nta hantu umuntu aba aragera ahangaha ntabwo ndagerayo, ndacyifuza ubundi buzima bwiza. Nta muntu ngo arayifuza pe. Paka umuntu apfuye ahora yifuza. Ahora yifuza. Izi ntebe zifite agaciro kangana iki zo? Zirahenze ariko si cyane, ariko zirahenze. Ni nka miliyoni zingahe zo? Ni make. Ni make ariko nanone zirahenze da. Ntabwo ziri cheap, zirahenze. Ariko nawe wa mugani nawe urahenze, nta kuntu waba ufite ibidahenze. None se abantu batekereza aho usanga ukina filime niko kazi konyine ukora, kuko urumva nk'ibi bintu abantu batebase ibi byose bikuye muri filime? Oya, ndacuruza imyenda mu mujyi. Ikindi nkora Airbnb. Yego, ubwo no kuvuga ni gucumbikira abanyamahanga. Yego. Hasi bafite mandi hano nyine ni ibintu ukora online, donc ugakora no muri Amerika akaguha abakiriya nabo ukabasorera. Yego. Donc buri diaspora umuntu wese igihugu arimo yashaka kumbona akaza gucumbika iwanyu nko kujya muri hoteli. Okay. Iyi barinzi isanzwe cyapa. Online umuntu ashaka kubookinga. Ukabookinga ariko bookinze icyuma nago Airbnb nago booking inzi yose, booking icyumba gusa. Nundi akaza akabookinga ikindi cyumba bakazahurira muri salo. Okay. Niko bikora, ni business watangiye ryari se igishoro wagikuye? Tashize imyaka 3. Imyaka 3. Igishoro wagikuye he? Byagiye biza gahoro cyane ko n'umuntu utangira nawe ufite inzu ukodesha, ufite udukoresho natari twiza, uko ubitekereza mugenda wongeramo. Uko ubitekereza ugenda wongeramo biki. Yego. Urumva utekereza ko ukeneye business, uravuga ati intebe ndumva zidakwiriye, ukagenda wongeramo duke gahoro. Igishoro cyavuye se? Cyarabonetse nyine hamwe no gusenga gahoro ugenda widevelopa. Ntabwo ushaka guhita umwana nagakura ngo ahite yuzura ingobyi. Ugenda gahoro uko utekereje gukora ikintu ukavuga ati ndumva mu mezi 6 nshaka iki, reka mbe nguze intebe nziza nteganya ko nshaka gufungura business iyi. Ntabwo uhita uvuga ngo mfashe miliyoni 6 nguze ibikoresho direct, ibyo biragora. Ugenda gahoro nyine ukavuga ati ukwezi nzagura sala manje, ugukurikira ndashaka igitanda cyiza, ibintu nk'ibyo. Umuntu yatekereza rero ko filime ubwo gikora byo kwishimisha? Ntabwo ariho kuri amafaranga. Ntabwo ari ukwishimisha, filime nayo yabamo amafaranga yego, ariko none sinavuga ngo niho honyine ngo ntaba yaravuye amafaranga yo gukora buri kimwe cyose. Nese filime hari amafaranga wakuyemo agaragara cyangwa se ikintu wakuyemo kigaragara, kuko ibyo umuntu abona nyine utubwiye kuba bikuye muri izo business zindi bikorera? Nabyo biba bihari kuko ntabwo ibikorwa umuntu akora ari byo abantu bareba gusa, hari n'ibyo ukora utagomba kuvuga. Ufite ibindi bintu ukora cyangwa se abandi bantu, ufite ababyeyi ushaka guha umubyeyi wawe, ufite ahantu henshi amafaranga ajya, ariko muri filime amafaranga barimo. Naho amafaranga kugira ngo abayafite nyine nayo nabo bafite izaho, nayo nzaho mfite yanjye nk'abantu bashafi nabande nabamenya wenda n'abapasa wenda nzagafata de presse. Ujye ubitekereza nawe kugira filime yawe cyangwa haracyari kare? Njya mbitekereza ko sinonaho, ntabwo ndabitekereza. None ikintu nabanje gushira imbere nashatse gufungura YouTube channel, nayifunguye yitwa Aston TV Show. Donc nabindi ndashiraho byinshi ariko nayifunguye irahari, numva nzanganiriza abantu mu biberaho y'abantu mu buzima busanzwe, uko abantu babayeho ubuzima bwanjye bwa buri munsi, just kugira inama, kunenga ikitagenze neza mu social media nyine. Ni ibintu nk'ibyo nyine byo kuruhura abantu mu mutwe nyine. Tuganira mu ncamake, story uzibandaho ni story zimeze gute, zijyanye n'izawe cyangwa n'ubuzima muri rusange? Nzibanda mu buzima muri rusange, uko abantu babayeho. Hari ibintu ubona ukabana ntibijyane neza kumva ushaka kubivugaho, donc nzibanda zo mu buzima busanzwe, ntabwo ari kuvuga ngo ubuzima ngiye mbayeho. N'ubu na story yawe abantu bazabona bashaka kuyibona, ariko ntabwo mbitekereza ko nshaka kuvuga story yanjye cyane kurenza kubaganiriza uko isi iteye, uko aho isi igeze, ibintu byinshi.
none se wowe ubonye isi nyine ubona igeze ahantu habi nyine tugeze ku minsi ya nyuma mpamvu bashaka no kuganira ku bintu by'inzangano z'abantu bagira amashyari uburyo tugomba kubana neza n'ubundi ejo bundi wese azapfa yego urabyuka ukumva umuntu imodoka iramugonze ukumva bigenze gutyo mba numva nyine tugomba kuganira ko ubuzima ari buto tugomba kubana amahoro nyine nkumva nshaka kwibanda ku rukundo n'amashyari tukayavamo nuko mbibona noneho urumva nkamwe muba mwaranateye imbere muba mufite abanzi benshi nawe ufite abanzi ego nta muntu ubura abanzi igihe cyose udafite abanzi ntabwo ubona twika ugomba kugira umwanzi iyo nta mwanzi ntabwo uba utwika njyewe ndatwika kuko nifitiye abanzi nese bakwangira iki gutwika abenshi nyine uba usanga ari amashyari nta muntu upfa kwanga umuntu w'icyo gusa kandi ntabwo bakwanga uri useless nta muntu ukwanga uri umuntu uciriritse cyangwa uri umuntu utabasha gutekereza bakwangira ibitekerezo byawe byagutse bakwangira ukuntu wimereye uri mu buzima bwiza buryoshye nta muntu umwe ushaka kugira umwanzi ubundi uri umuntu w'umukene utazwi ntabwo wagira umwanzi ugira umwanzi kuko uzwi kuko utwika nyine kuko umeze neza nyine of course uzagira abanzi batakuzi ntabwo bishoboka ntabwo nta mukene ugira umwanzi nta mukene upfa kugira umwanzi umwanzi w'umukene aba ari inza niyo umuhora habi none se nyine abo banzi bagufasha gute mu iterambere kuko urumva nyine wowe nta kintu bagutwaye urabizi ko bafite ariko n'iterambere rirakomeje ndabizi nese nasangira n'abantu muri gusangira bagacinyanya inzara ubireba umwanzi umuzi muranasangira muranakundana njyewe ukuntu mbyirinda kugira ngo ntanababara njye nkunda umwanzi wanjye mba nanamuzi ejo ngasanga mvuze ibintu bitari byiza nkabona ko ari ubwanzi ukabona ko utanyishimiye ariko ugiye kugira ngo nkomeze mbeho neza iyo ugiye kurakarira umuntu cyangwa kugira urwango mu mutima wawe ni wowe ubaho nabi uhora utekereza ko wa muntu yateye imbere ukahora uhangayitse mu mutima wawe semyeke ubyirengagiza ukabaho ukunze umwanzi wawe nk'uko wikunda njyewe nkunda abanzi banjye ubwo si uburyarya se njye ntabwo ari uburyarya umuntu arakwanga urabizi ariko ugakomeza ugaheza njye ntabwo nshaka kugira ngo umbwire nabi nkubwire nabi aho se bizarangirira he mba numva nagukoreye ikosa nkagusaba imbabazi mba numva nanjye wankoreye ikosa ukansaba imbabazi tugakomezanya ariko nibagiye ko hari icyo wankoreye mba ngize amahirwe yo kumenya uburyo ngomba kukwitwaraho ariko simba ngize ikintu gituma tugomba kubaho dushondana ntabwo nkunda kubaho mpanganye n'umuntu mbaho nshaka kubaza umuntu dupfa iki tukabirangiza ariko ntabwo tuba tubirangije neza mu mutima agahoramo ariko bitavuze ko ntamwifuriza icyiza ntamuha icyo akeneye ubundi umwanzi uramuhima ukamuha icyo ubundi uba ugomba guha n'umuntu wakwimye nk'umuntu watwimye turi abana imyaka 10 wenda ubu ukimwibuka ushobora kuba ufite umutante cyangwa undi muntu muri famiye cyangwa undi muntu wakwimye ikintu ubizi ko agifite kugira ngo rero wowe ubashe kuba wishimye uramuha kandi nabwo baba barakurenzaho wowe ufite icyo umurusha uramuha nongo wowe ubabaza umwanzi wawe umugirira neza mu gihe yaguye mu kigo ego niko kubabaza umwanzi wawe ubundi kwiza ariko ibyo bintu ni ubugome ibintu byo kurenzaho hari abantu baba bateye nyine ukuntu niba batagukunda ubushanze kwanga gusa amatiku kwanga kubaho uhanganye guhora tuvuga ngo ndashaka kugira ngo ndushe runaka iterambere ndashaka kugira ngo mwimaza ababare uramwimica ahubwo ni umwima nibwo urabugiye kumushimisha wowe muha ahubwo avuga ati wa muntu wundi namwimiraga iki kumbi agira umutima wo gutanga azarogereta yego ni uko ngo umwimaro kugira ngo mubabaze gusa ntabwo ari isomo muhaye njyewe muha ngira ngo urukundo ndebe ko namurema mu rukundo akayibagirwa ibyo ari gukora kuko njye mba numva nshaka urukundo ejo n'ejo tuzapfa tubane neza nk'umuntu uri bugende mu kanya njye numva nshaka kubana neza nk'umuntu uri bupfe mu kanya n'ibindi byaha nibwo twabikora dusaba Imana imbabazi ariko muri rusange urukundo nicyo cya mbere gukundana ufite urukundo njye mfite urukundo rwa buri muntu ufite umuntu uruhase wiya ntabwo iby'abasheri urukundo rw'Imana yadukunze ndi single urashaka umuntu ukurongora ukitunga ubushobozi bwe arabufite oya mwitunga nawe akitunga nabyo nta kibazo ese wari no tugize umugabo akimenya nanjye nkimenya tugahuza urukundo cyangwa tugasenyera umugozi umwe mama bakire mu buraabagabo nese ubwo no gusezerana ivangura mutungo ushatse kuvuga ko nagumiwe oya ntabwo mbivuze uracyari umwana ariko nabibaze niko bajya bavuga ngo ukuntu nyine abantu bafite amafaranga abantu batinya kubatereta kubera nyine ya approach yagiye bigoye musaba n'ibintu bihenze cyane biclasse ugasanga suko wenda udakunzwe ahubwo nyine muravuga se wiranda bo nayikira umuntu ariho mu buzima bumeze gute bimeze gute ngiye nanjye ndacyisuganya ndajya kumutereta amubwira iki baratinya ariko abahungu bitinyuka bakakubwiza ukuri bakakubwira ati twabana ariko ni gake abenshi baritinya bakavuga ati bira mu mukobwa se bo mu nzu wenda ihenze nge nzamushira mu yangaye cyangwa tuzajya mu yangaye niba ubushobozi bwe buri hejuru y'ubwanjye ariko niko byakagombye umuntu afite mu mutwe azi gushakisha atatoranya akazi nta kibazo wamushaka mukayashakana ikibi n'umuhungu witeretse udashaka kujya mu gushaka akazi none se ako kantu waruvuze tukagarukeho
wabana n'umugabo akitunga nawe ukitunga gusa akaba akumariye akakumariye iki mukabyara umwana se we yaza mukagenda gute mwese mukayashakana akajya nishura minerivare wakishura amakredi nkaha cyangwa akajya byose nta kintu bintu wayegeye ntabwo wasezerana n'umuntu ivangwa mutungo rero ivanga twayivanga kandi uvuze ngo umuntu yatunga ibye nawe ugatunga ibyawe no mvuze tukaza twese tukabitunga tukabihuriza hamwe yego ariko bitavuze ngo ndi kumutunga ntandukanya ko bandongora nkitunga utandukanye no kuba umuhungu yandongora nkamutunga nanjye nkitunga ibyo ntabwo bishoboka ntabwo ntabwo washaka umuntu udafite ikintu namba afite ngo mutunge oya nanone ntabwo ari byo urukundo ntabwo ari icyo rurebaho keretse kuba afite urukundo ariko adafite akazi ariko keretse yemera ko ako kazi ubibona ko akabonye yagakora akagukoresha neza amafaranga akajya ayakoresha neza cyangwa se bizinesi yayijyamo ntayishore mu bakobwa amafaranga ya bizinesi cyangwa ngo ayanywere ibyo byashoboka ninde sudafuha nawe none ngo wowe ikintu udashaka ni insonge ni insonge pe ni bwa bungu bwiteretse nyine ushaka umuntu yandongora nkamutunga nanjye nkitunga njyewe yandongora nkitunga nawe akitunga bivuze ngo twahuriza hamwe amafaranga dushakana twese tukavuga ati niba njye ndi buhahe wowe uzishura kredi ese wumva ibyo ngibyo atari ukugabana inshingano ni ukugabana inshingano of course nese baba mu nzu amvurisha cyangwa muvunisha ubwo naba ndi sugar mami kandi ntabwo ngiye nzashaka umuhungu ndusha n'imyaka nzashaka unduta ubwo sindi sugar mami bivuze ngo tugomba uzashaka uwo mugabo ukuruta wowe uruta wapi oya si ntabwo bibaho urukundo rwawe ko n'ubu rufite kondisiyo zikaze ntabwo ndakundana n'umuhungu nduta uno ngo kritere yawe ya mbere n'imyaka se agomba kuba afite ingahe n'ingahe tukora nibura tutakabije nibura ubwo byanze byabura amuraburiza yujuje 35 ayujuje twakundana akatarayuzuza wapi 35 cyangwa 34 twagiye kuri twagiye hafi cyane ubwo washyizemo imyaka ariko umbwiye ngo ufite 32 ntabwo twakundana ariko wamugani imyaka 35 ni gwana ngo watangiye kugira amafaranga no gukura mu mutwe ariko byaba akarusho nyine nkibona nk'ikigabo gifite nka 45 nawe kikagutunga se habona umuntu ukuze cyangwa afite na 40 ni byiza kukundana n'umuntu afite 40 ni byiza akagutunga oya niyo nanjye nakwitunga rega ntabwo kuba nshaka umuntu mukuru nuko ntabwo nshaka amafaranga nuko ari byo nkunda none se imyaka n'ibitekerezo bihurira nta hantu bihuriye ariko nyine ya complexe yo kumva ko wakuze hari igihe umuntu akura avuga ngo njye nanga iki kintu njye nakuze numva ntakunda umuntu ndusha imyaka nakuze numva nashaka umuntu ujya kundusha umwe ariko ubu ngubu nasigaye naraciringa n'umwe nsigaye mbyemera sinagomba ushaka n'umwe umukobwa amaze kugira 30 ngo 25 abavanga arashaka umuhungu mwiza muremure w'igikara mukanga hirabura uwa 30 yo yuzuye kuzamura abashaka kugihumeka umwuka w'abazima uhumeka umwuka w'abazima 30 warayujuje iki tumva n'iki nayujuje ngenda shaka uhumeka umwuka w'abazima ariko ufite ako condition oya ufite nako condition ko kuba yashakisha akayabona ariko aba yafite bya wari akarusho byabara of course byabara umugabo ufite amafaranga urukundo utarimo amafaranga shani nko kunywa umuti w'umuravumba uri kuvura no gushinyiriza ubwo turureke ko nayo mfite reka nkubwire rugiyemo ariko ukundane n'umuntu muto utaramenya ururo icyatsi arahari se muri Kigali ariko nujya gukundana n'umukobwa umaze 28 bizaba ari ibibazo cyangwa muri Kigali harimo utaramenya icyatsi n'ururo kurabonye bose basigaye bacanye ku maso okay ariko reka nkubwire shaka amafaranga n'ibyo byiza gukundana afite ni byiza ariko sushaka emisho yo umukobwa ariko ujye uvuga ngo niba namujyanye ku Gisenyi imwe na rimwe namujyanye za piripiri ku cyumweru agenda mfata nk'ijana turi spending icyo gihe udafite ubushobozi bwo kugispendinga gutyo baramugutwara umuntu udafite ubushobozi nibura bwo kuba yasohoka ngo spending ijana ibintu by'urukundo nabishyire ku ruhande n'ababiretse pe nabijyamo araba ari ibintu by'imikino ubwo tugiye kuyatungana na ba Seburikoko rero tukiyashaka Seburikoko tuvuga ashaje oya ntabwo bivuze ariko niwe bakunda gutanga ingero nuko bimeze ko numva ibintu byakomeye donc amafaranga niyo nyine agize isi ariko nanone ushobora kumukunda utayafite yo kuzamutembereza ariko ufite na gahunda ugabatse nubwo ndi umukene ngiye kumushaka tugiye kuyashakana ariko siko kundi kumukinisha abonye ugiye kumushaka mukayashakana mu rugo sava ariko ari ukuntu umushaka umukunda ari rwa rukundo ruraho ngo rwa kopinage yego mu cyumba twabyutse twanyweye twagiye mu kabari by'inkundo n'ubyino oya mwanywereye 10 mu kabari se bwagiye no mu kabari kazima ubusanga za kenzi miri zawe za fenti utanamujyana mu kwibasha za boutique none se kukibasha kenzi zajyayo
njye ndi kubijya nyine ko uzajyana mu mubari busanzwe nawe ntabwo azakubaha cyangwa nubwo yakubaha abandi baramugutwara pe araza akakubesha ngo sheri ishusho avuye nko kureba igisaza baba we kumazemo imbaraga shaka amafaranga bigishoboka ndangira ariko ibintu birimo kuvuga birimo kuri ariko nanone bigatuma umwimerere w'urukundo ngo urukundo ngo nta kondisiyo rugira ngo ntabwo rureba ibintu hari umuntu ugukunda nta kondisiyo rufite ariko reka nkumuhe urugero umukobwa ashaka gukundana nta kintu na kimwe wamuhaye urumva namara kugukunda urumva namara kugukunda nta kondisiyo agendeyeho nyuma nta kintu ufite azashaka abandi ashaka kuza ariko ashaka gukunda ariko se niba nawe nta kintu agira arabaho gute arabura 15,000 byo kujya muri salo mwasangira ubusa ntabwo ari bose bihangana agomba kujya kuyahiga nawe ntabwo ari bose bihangana nese abakobwa b'iminsi ubona bagifite kwihangana cyangwa barashaka ibintu byihuse bashaka gukira vuba abenshi mu basaza ariko nyine ntabwo ari bose umukobwa umwe agatwikisha bose ariko ntabwo ari bose ese bano basaza kuba bafite ingo bano bakobwa baba bagifite umutima nibura ko cyadatekereza ngo bete wenda ingo ariko nababwiye ko umuhungu umugabo udacinye aba badatwika nta mugabo udacinye umugore ubaho aba bagabo ubu ngubu ugiye mu ngo z'abantu bose mu ngo za buri muntu wese z'abakobwa bibana ubu harimo abagabo bubatse bataye abagore babo dore ni na konji bagiye kugira gute guha keya abakobwa bibana abatwaye pizza bakoze amakomande kandi umugore ntayirukaga pizza agayiruka muri mini nafsa sikumbuke abagabo bari hanze bagomba guca inyuma byo ndabizi ni hamesi iryo tegeko ryazanywe nande ryuko buri mugabo agomba guca umugore w'inyuma ngereka nkubwiye ko nge narikozwe nazana guca inyuma nabonye ko narabivuze ngewe ariko barubobrije guca inyuma ko bagomba kubikora utabikora abafite ikindi kibazo nago utabikora mucamane yababwiye umuntu utabikora ngo afite ikibazo cy'amafaranga ibindi bikurikiye yose ngo umuntu ufite amafaranga agomba guca umugore w'inyuma ego mana nago ari byo kumubwira bimurimo mu mutima wiwe no bikaremano biri naturel ko agomba kumuca inyuma ubu nawe umugabo wawe witeguye ko azaguca inyuma naba yafite cyane rwose ahubwo natabikora nzamubaza wakuriye mu cye gihugu cyamuriye quartier natabikora ariko nubwo atanabikora ikindi kubinyereka ariko azabikora kanumva ngo uzamubaza ugumva ategetswe kubikora atabikoze nzamubaza byagenze biti ngeragera n'ubwoba ariko ntabaho ariko ataguciye inyuma wagira ubwoba ataciye inyuma nagira ubwoba reka nabana imane yanjye uyu muhungu kujya kumuvuza umugabo wataguciye inyuma wagira ubwoba nabyantera ubwoba kuko abagabo baremwe mu guca inyuma ko numva nawe ngira ngo uzubaka urudigadigara uzaba rudakomeye njye ntabwo nzamuca inyuma ariko wazanca inyuma nese ntabwo bizakubabaza oya ntabwo bizambabaza mbibonye ariko ubundi ngomba kubyirengagiza simbibone kuko kubona umugabo yaguciye inyuma uba ukoze ikosa uba ugiye kuzana amakimbirane ya hato na hato uba ugomba kubyirengagiza ntubibone ukanuha ngo nubwo yaba agiye kubikora wabyihisha cyane ubwo nuko zubakwa niko zubakwa hanze hano baba we zino ngo zose mbona nuko bigenda ziheye cyane zirarazishya none ubwo ngubwo si impamvu abantu basigaye bifatira imyanzuro kabateye kugira ngo njye muri ibyo bintu reka ndeke gushaka shase namenye sinzi ukuntu bigenda gusa abenshi arabireka gushaka kubera ibyo bibazo ariko tugomba gushaka twese tugomba kubyara tugomba kwagura isi tugomba kwagura umuryango ubu tekereza gushaka umugabo ryari na mu gitondo mubonye namushaka mukunda nese wanamubuze nabuze uwo duhuza nese ukunda iki wanga iki cyerekeranye n'iki cyerekeranye n'urukundo nkunda umuntu unyubaha nkunda umuntu wibaha nkunda umuntu w'agaciro nyine ndumva nta bindi bintu bire yakubashye yagukunda byose biba bihari ahantu hari urukundo haba ari byose kandi umuhungu ukunda Imana nawe urayikunda ndayikunda of course rigomba nzi ibitangaza itaragukorera ibitangaza ntabwo uyimenye ngiye nkorera ibitangaza binagaragara ko kwa mugani n'iyi nzu ni ibitangaza ni ibitangaza kandi naravukiye muri Gobyore uziko naturutse mu cyaro cya kure n'urugendo rurerure nzakivugaho sha nambutse Nyabarongo ni ubuhamya bukomeye ubuhamya bukomeye cyane ariko urumva wenda ikiza we no kukizirikana nyine aho avuye ari igihe umuntu avana ugasanga naranahinze none nagize Kigali intoki zaje izo ntoki zawe nazikozemo numva zaje korohana nisize utuvuta nyine ariko narahinze nafite amabavu kera shabyo byihorera none ubu ngubu urayaga mu cyaro se ujyayo njyayo bameze bate uherukayo ryari
bameze neza. wiruka ryari se? Shaho cemo hameze nk'umunani. Niyaciyeho ngo none se uramutse ubonye umugabo uyu munsi none ukabona umugabo akagusaba ko musezerana ivanguramutungo wabyemera? Oya, ibyo bintu bari ububandi, ibyo bubandi mo muzinye mu bantu ngo no gukunda ibintu gakabye ivangamutungo, ahubwo tukamenya uburyo tujerana ibintu byacu, ntidusaburire mu nduru ngo mbitware mbijyana ahandi nawe bitwara bijyana ahandi, dusenyera umugozi umwe. Hari igihe nyine babona uyu minsi abantu basigaye bashaka ari intego, nawe niko ubibona? Oya, barahari ariko ugiye sinzashaka ari intego. Yego, ndashaka ngiye kubaka. Ugiye kubaka? Ushobora gushaka umuntu urugo rwananiye ubwo w'umudivorce? Byose ni Imana, ntabwo wamenya Imana igutwara. Ushaka kumva ko n'ubundi ntabwo nabikunda, of course naba nkeneye utarashaka nkuko nayo narashakaho, ariko ikije uremera, ntabwo uzi Imana icyo yaduteguriye, turipangira n'Imana ikadupangira. Hari ukuntu ngo umuntu agira nk'urugo ugasanga afite n'undi musore ku ruhande, ibyo byumva akaba afite nyine umugabo we, akaba afite n'undi musore, nk'uko n'uwo mugabo ushobora gusanga afite umugore akaba afite n'undi mukobwa ku ruhande. Ndashaka byareze ndabyumva, ariko singira abashuti babikora, ariko ngo abagore n'abasigaye bifitiye uko babigenza ku ruhande. Ese bigira izihe ngaruka mu rugo? Ni birebire nyine, bituma urugo rugenda nabi, mutangira kuba mwese mubarana, buri wese akora ize n'undi akora ibye, ugatangira ukabona ko umugabo atangiye no kugukinga nawe umukinga, n'ahandi usanga umuntu afite inzu umugore atazi, umugore afite ikibanza umugabo atazi, ibintu nk'ibyo. Ni ikihe kintu cyaba mu rugo ukumva nyine rurakunaniye ugomba gutandukana n'uwo muntu mwashakanye? Igihe umugabo ankubita. Yagukubita? Ibintu byose nabyanganira. Guca inyuma ntabwo, ariko guca inyuma uzi ko ngira ngo wabyakiriye. Kusha inyuma nindureka rero, umugore wese yaba yarasenye, isi yose yaba yarasenye yararangiye, nta muntu wawe kuba ucyubatse. Iyo baza kuba bakarebaho ku kantu ko gucana inyuma. Iyo umuntu aza kureba arebaho ko umuntu aguca inyuma ukamwanga, nta muntu n'umwe uba ucyubatse hano hanze. Zihira mu nzu, ariko zihira mu nzu mo kwaje. Ariko ugera hanze ukabona ni paradise, ariko imbere zirarazishya. Usengeye amabati ari mu gihugu cyose, ukareba imbere ukuntu biba bimeze. Hari umugore baba bafashe uwo munsi, hari umugabo baba bafashwe, ariko bakihangana. Njye ntabwo nshaka kuzasenya ngo banciye inyuma, nashaka azajya n'inshuro 10 ku munsi, ariko ahahe. Kandi abimpishe, ntabwo azagenda ngo ambwire ngo bayi ngo ngiye guca inyuma. Abimpishe. Ubimenye se? Mbimenye nabo barako sinamwanga. Ufite umutima ukomeye cyangwa ukaba udafite urukundo, kimwe muri iyo. Wenda rufite nuko bimeze. Reka kundo tuzavuga menshi, katwivugiye ku mafilime. Twigere muri turangize. Twigere uri muragaragara mu ziyese. Shabu ngubu Gashigi twarayihagaritse yararangiye. Ubu tugatangiye umuntu ya Shafi. Ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ndayijyamo ko ngiye gutangira kuyikinamo, niyo ngiye kuzanyenamo. Ni nziza cyane hose bayireba. Umuntu ni muntu ki? Umuntu ni mugani kishatse kuvuga, ariko navuga nyine. Wese umuntu wamubonye ute mu myaka umaze ku isi yawe 22? Umuntu ni mugari, afite ibyumba byinshi mu mutima wiwe. Wowe nk'umuntu urimo kukubona utakuzi, ibintu nka 3 biranga umuntu ari we wowe. Njye nikundira abantu, ngira ukuri kwinshi, yego, nta buryarya ngira. Umuntu n'ubumuntu uzaho bitandukaniye? Bitandukaniye. Umuntu n'uyu uhagaze nyine ku giti cy'ureba isura ye. Yego. Physical appearance. Yes. Ni mu mutima wiwe hari undi muntu y'ibikorwa akora. Yego. Hari umuntu uzahubwa sheri zava, ariko nyuma agahita acincara mugenzi aba aturiya se, urumva ni umuntu ni mugari. Aba afite ibindi bintu, niyo mpamvu umuntu nyamuntu n'umutima. Umuntu nyamuntu n'ibikorwa akora. Yani ko nakubwira. Niwe muntu nyamuntu. Niwe bumuntu. Ubwo ufite umuntu n'ibyo ukora mu mutima wawe, urukundo wereka abantu, ibikorwa byawe. Donc uburyo ubana n'abantu nibwo bumuntu. Umuntu ni physical appearance kuhagaze. Nese ubona abantu uyu munsi bafite ubumuntu? Abenshi ntabwo bafite, ariko ntabwo abantu bose barangiye, ariko abenshi ntabwo bafite. Ubona bwarajyanywe n'iki? Shani niba ari isi bigisha, ariko umuntu arivukira. Abantu bavuga ngo isi irigisha irakarahanga ikagukaranga, ariko umuntu arivukira. Uvukana n'abantu ukabona umwe ni mubi wowe uri mwiza, ukayoberwa uko byagenze, ukavuga n'abantu kumva ngo papa we ni mubi yarishe, ariko ugasanga umwana ntabwo bimureba, ntabwo bikora. Buri muntu wese ni Imana imwihera ngo uravutse ngo hayiki ngo uteye iteka, niko umuntu arivukira. Nta hantu ahura n'umuntu bavukana, ni Imana ibikora uwo ukavuga umeze uko. Njyewe ukuntu nteye ntabwo nigeze mbyiga, narabikuranye. Warabikuranye? Okay. Ubwo ugiye kugaragara mu muntu, niyo filime nyine urimo ugaragaramo? Niyo filime ndi kugaragaramo ubu ngubu. Watangiye gukina filime ryari?
kera nigeze kuyikina mu myaka nk'umunani ishize hanga gushya mpita mbivamo ndanayibagirwa nanagubuze wiko ko yitwa ego nayikinanye na Badamuru n'abandi bantu ntabwo nyibuka ni kera hanyuma izindi natangiye muri Mbaya na ba Kamaro ba Bahati Just Family Makaca hashize imyaka nk'ine tuyikinye cyangwa 3 ubwo nuva ntangiye neza haci imyaka 4 nyuma nongera gukina na Shafi muri Gashugi ubu ngiye komeza ya Shafi umuntu nyuma n'imfasha nzajya no mu zindi yeah. Okay. Gukina filime rero uyu munsi none ubona biri ku ruhe rwego urumva bavuga uti ni imyaka 8 ariko ndabarine muri iyo myaka kuhera ku mwaka wa mbere kugeza ku myaka 4 ya experience ubona nyine itandukana riri rigiye watangiraga n'uyu munsi ubu ngubu nyine mbere watangira gushaka kuba wariba muri kamera ubu urakina ntuyirebemo mbere watangiraga no kuba warira muri filime bikanga ariko ubu ngubu utekereza inshuro waburaye ukarira iri gukina filime itarekeza nk'inshuro waburaye nkarira bigakunda donc ndakina nkumva ko niba ari gukina ndababaye niba ari kwishima ndashimye numva mistake zigenda zigabanuka par rapport y'ubugendo ugira experience kubera imyaka ubumazemo bwa mbere ujya kuri kamera bya umunsi umeze gute icyo gihe nari mfite imyaka nka 20 nyine nkinana nabo Badamuru numvaga ari byiza nyine ko bwabaga ari ubwa mbere ariko ubu ngubu ubu birasana ni herore se yakugora cyangwa se utakina ntayo nakina kuko ibintu byose bagukinisha bari ugukina ibintu byose bagukinisha niwe uri waburi mu buriri n'umuhungu nta kintu mukora ego nakina rero rege numva nta kintu gusa hari zo mba numva nkeneye kurenza izindi numva nkeneye izagahinda iz'ubuzima bwo kwisi ariko nago nkeneye wenda izimbi cyane ariko nazo bazimaye kubera gukina nta kazi ntazikina wabaye mu buzima bubi cyane se nago nabaye mu buzima bubi cyane ariko nabwo ndabuzi okay nabaye mu buzima bubi ndabuzi nza no kuba mu bwiza nakuze inavuga ngo ndi umwana nakuze dufite ibyo bintu byinshi nyuma nagiye gukura mbona biri gushira donc ibintu byose ndabizi nzi kuba mu bwiza nakuriye okay nakuze turabakere cyane ndi umwana ariko nkuragenda bigenda isiba gatebe gatoki nukuvuga ngo ngenze ubuzima bwose ubu bino ubwiza nukuvuga nshobora kuva hano nkajya kuba mu nzu ya 20 cyangwa y'10 nayo ukayibamo yego ikibi nuko nabanemeye ku muntu uranga ubuzima bwose ubwiye adabutamo jewe nago nakwemera ku muntu ngo ndi mu buzima bwiza ngo sinzabuvamo nibwira umuntu ko ibintu byose birashoboka ariko dusemana nibihinduke ariko jewe ubuzima ndimo nabuvamo nkajya no mu nzu y'10 bibaye ngombwa nabishobora yego okay wari kumaje kugukina rero uti yero zose nazikina none bari ugukina prono wayikina oya busi prono ni filime nago nakina prono no nago na izina rya Yesu reka mbabarira ubaza nabishaka arabona umujyi ubona se abanyamakuru witwa Simbi no Irine ndamuzi nyine ubwo ku giti cye yaratokoye ku bwongo nge nago ndatokobwa ku bwongo Simbi no Irine natokoye ku bwongo nge nago ndatokobwa ku bwongo kubyo nakina prono ninzatokorwa nzababwira ko byaje nibigenda biza ariko kugira ngo nyikine reka nagindera hakiri kare nabasaba ko mu muntu hayindera nk'abandi bayi mubabare kandi igendere we about sana utuntu bundi abantu hari abantu bakitiranya nyine warukomoje wote no gukina aragiye guharore mu buri n'umusore ariko no gukina n'ikimenyemenya abari abakameramani abari abadirector yego n'abareba yego abantu bakireba nyine gukina bakumva nyine ni reality kuko urumva nkawe hari nk'amagambo baragiye uvuga muri filime ariko wahora n'umuntu kumva nibyo akwibukiyeho ni imyumvire mibi kuko nanjye navuze ngo ndongorana itunge muri filime bavangura mukwango yitwa ndongorana itunge baranimbatije ariko siko nitwa Aston muri filime ndongorana itunge kumva umuntu avuze ikintu umuntu aratangaye none imyumvire mibi abari filime uri mu kazi uburi gukunseka ngiye bakamaye amafaranga yanjye nkayagurukana muwaje mafundi gukora ikintu cyo ngombeho akazi kose nta kazi ariko sindi gukora iby'imico mibi ni ryo rero abantu bishiramo ntago abantu babasambanye abantu babahagarikiye muri bari benshi bivuze ko nyine biratandukanye no gukina bitandukanye na reality abantu bagifite iyo mitekerereze nyine kuvuga ngo bari abantu binakina buriya nibyo nibwo buzima bw'inyine uyanaga bwo buzima bwanje njewe ntandukanye nibyo mvuga nuko abantu bandeba njewe mfite uko mbayeho mfite ndangagaciro ya kirazira ndi umunyarwandakazi naga ibintu mba navuze abanyamakuru bararondogoza umunyamakuru kubaza ikintu gashidu kuvuza ikitavugitse isika abantu bagahagarara mu gitondo bakakweza amavideo nk'igimbi ngo wasaze abanyamakuru murarondogoza ahubwo tavaho ndondogoza turangirizanya ahangaha turangiriza cyane yawe yitwa ngicyasto nitwa Aston TV show ngo nyitangira mukore subscribe share like comment muzamumfasha abantu bazajya babona ibiganiro buri munsi cyangwa se rimwe mu gihe ntabwo ari buri munsi ni gahoro rimwe na rimwe ariko nibiba ngombwa mfite umwanya muremure najyana nabikora buri munsi wajya ubatamo ego nzambatamo mbasetse okay turasoje ni ikiganiro badukurikiye
nubuhe butumwa wahaniye message ubagenera muri rusange? Ubutumwa mbaha abankurikira ndabakunda, abafana ndabakunda, ndabaha ubutumwa bwo gukunda nko ko Yesu yadukunze. Nta kindi kintu nababwira. Bashaka ubwami bwa Yesu bugishoboka. Hari umurongo wo muri Bibiliya ufite uzi? Yesu ararira. Byanditse umva ariko se ukutundondogoza cyane nicyo cyakuzanye. Byanditse ego ko mari yanjye Matayo 5 simbi uzomera Matayo 5 uzomerwa pe urabaza pe mbabarira ari ikintu wicuza mu buzima ngewe nicuza ubuze nicuza iki numva ubusekeje ni iki usanga rigiye uvuga uti wenda ikintu nakoze mu buzima bukihora kingarukamo nicuza kuba naragikoze hari amakosa nakoze ntago yabura kuko iyo uri muto hari ibintu ukora ubu utakora hari ukuntu wajya kujya wenda tuvuge ugiye nko gusohoka n'abashiti bawe ukabesha nk'umubyeyi ati atari umwana ukoze accident hano ndatabaye kandi ugiye kubyina nk'ibyo ntabwo wabikora tumaze gukora uyu munsi ukora ibintu byiza ukora ibintu binyuze mu mucyo byawe ariko kwicuza ufite ni kotini negative cyane ariko ntabwo nicuza cyane ni ukubesha biraho nta kintu ugiye numva nicuza mu buzima cyane kirenze Matayo 5 Yesu ararira nakoze nifitiye urukundo nta kintu kibi nako nigeze mpemukira umuntu ngo ndicuza no wapi nacyo we hari abantu baguhemukiye benshi cyane ubibukiraho iki se ndabibuka ariko nje mbakorera neza kandi nonda nabakunda ikintu cyugutangaje buri wese amemukiye numva narababariye ariko ndanabazi turanagendana ndanabakunda ariko je barampemukira kanshi nyangira ibyago nje niba ari Imana niba ari shitani kambuza n'abantu umuntu akampemukira nge ntanamuhemukira kandi nkagera n'Imana nkagumuha n'abakunda ako n'umutima ukomeye ndawufite nese iyo umaze kumenya ko baguhemukiye n'undi turasore iyo umaze kumenya ko baguhemukiye urabibabwira hari uwo mbibwira ariko hari n'uwo njijisha simbimubwire ntabibabwira ariko hari n'abo mbibwira ariko hari n'ububizi ko ubizi ibintu nk'ibyo okay Aston wakoze kutuganiza Aston TV official ni YouTube channel yawe abantu bagusure bakore subscribe umunsi ku wundi uzajya ubana nabo batama ibiganiro bigiye bitandukanye nanjye nizeye ko n'ubutaha hano naho tuzongera tugasubira wakoze kutuganiriza abantu bakoze kudukurikira reka dusubire mu biganiro byacu bitaha